Amagingo angaya abaturage bariye Karungu bariye Karungu barimo barasaba yuko ibikorwa byose byagifirikare ku rwego rw'igihugu bigomba kwimukira muri Kivu y'Amajyaruguru, ariko noneho abazarenda bo bamerewe nabi kubera yuko bari guturukamba bagakubitwa by'umurengera. Reka twongere tubasuze inshuti bavandimwe mwese mujyema kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Hamoro y'Imana akomeza abane na muri gahunda murimo zitandukanye. Turi ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 12 Werurwe 2024, aho tugiye kugaruka ku makuru agezweho mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ajyanye n'umutekano, ubukungu ndetse na diplomasi. Arekaba ari amakuru turi bubagezeho twifashishije imboni yacu Bwana Mari Shukurani iherereye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Muri amakuru turababwira ibiri kubera Igoma, ndetse turasa no kubabwira ibijyanye n'inkuru y'incamugongo iturutse muri Sud Kivu ani mu mujyi wa Bukavu ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu. Abahazi neza ani hariya hejuru y'umugezi wa Rusizi ku mupaka wa Rusizi ya mbere, aho hoteli ya Perezida wa Sena ya wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yitwa Modeste Bahati Rukwebo. Ni hoteli yitwa Gari Viera, ikaba imaze gusenyuka. Ngira ngo abazi ibi bice ni ahantu hahanamye cyane, ibi turaza kubigarukaho bikaba bitangazwa. Iyi nyubako ishobora kubihitanya umubare munini w'abatu turaje. Turaza kandi kurebera hamwe ibiri gutangazwa kubirebana n'ingamba zikomeye zatangiye gushyirwa mu bikorwa kubirebana n'abazarenzo bakomeje guturugamba. Bwana Mari Shukurani, wongeye kwirirwa neza. Mwiriwe Kigali Rayon Youth. Yego, reka tubanze twihanganishije nishe ababa bagira ibyago muri risanganya ribereye aha ngaha Bukavu. Ngira ngo amashusho maze kuyampa mbona n'ahantu neza nzi hari ku mupaka uhuza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ahitwa ku Rusizi rwa mbere, ahamaze kuba hasenyuka iyi nyubako. Wambwiye ko ukiri gukurikirana iby'aya makuru, ngira ngo nta byinshi turi butangaza, ahubwo reka tujyigoma aho mbwiye ko abaturage bari Karungo bimeze gute. Nibyo, urakoze cyane kwihanganisha. Mbere na mbere abo ngabo bagiriye ibyago muri iriya hoteli y'umwe mu bayobozi bakomeye cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa byo icyo nakubwira ni uko byanga bikunda habuze ubuzima benshi, kuko ngira ngo wumvishije uburyo abantu batabazaga rero ngo hari harimo abantu, kuko ni ibintu byatunguranye cyane bitewe n'ubuhaname bwari ahantu. Naho rero mu mujyi wa Goma ndetse muri Kivu y'Amajyaruguru muri rusange ibintu byabaye ibindi bindi. Abayobozi ba sosiyete sivile ndetse na sosiyete sivile nyirizina ubungubu bariye Karungu barimo barashaka yuko ngo ibikorwa byose bya gisirikare bigomba kwimukira byibura mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, ngo kuko niho hari ibibazo by'umutekano. Ngo nta mpamvu yuko abayobozi bagomba kuryama mu biro, ngo barifuza ko na minisiteri y'intebe cyangwa se na minisitiri w'intebe ubwe yaza agatura muri Kivu y'Amajyaruguru, kimwe kandi ngo n'umukuru w'igisirikare cyangwa se ubwo ni nyine umuyobozi uyobora igisirikare ubwo niciwewe umugaba mukuru. Barifuza yuko rero ngo yaza, bose baza muri Kivu y'Amajyaruguru, kuko ngo niho hari ibibazo ngo kuguma Kinshasa ntacyo bimaze. Naho rero abazarenda bo bari mu kaga gakomeye cyane kubera gutinya intambara. Ubungubu batangiye gukubitwa, barakubitwa mu kanya, hari amavideo arimo aragenda acicikana, nayo ndaza kuyikoherereza nuko nibagiye kuyikoherereza. Abazarenda noneho barimo barabakubitisha imigeri yo mu ruhago, ibintu byose ukabona bakubita imbunda, ibibuno by'imbunda, mbese ibintu ni ibibazo bikomeye cyane kubera gutinya urugamba batangiye kuruvaho, ariko ntibahabwa agahenge, barakubitwa umunsi ku munsi. Bari gukubitwa nande? Barakubitwa na bamwe mu bayobozi ba FARDC ndetse na bene wabo b'abazarendo, bamwe bifuza yuko nyine bagoma ku rugamba. Ubwo ndavuga ni abashinzwe disipuline mu nzego zose. Yego, dukomeje n'andi makuru cyangwa se tukanakibanda kuri ayo tubwiye. Uratubwiye ati abaturage bari gushaka ko abayobozi ba FARDC baza cyangwa se abashinzwe bafite aho bahuriye n'umutekano baza muri Nord Kivu. Ese ubundi mu by'ukuri babona hari icyo byahindura ku rugamba? Hari icyo ho babona gihari cyo kuba badahari aba bayoboye ibi bikorwa? Bakurebye
iyo urebye isanganya nari bya byifuzo by'abaturage gusa kenshi na kenshi hari igihe bivugwa nka gutyo ugasanga birubahirijwe yewe rimwe na rimwe ugasanga hagize igikorwa kuri byo wenda nubwo nk'ibi ngibi bigoye cyangwa se ari ibintu bitahita biba ariko akenshi na kenshi usanga iyo bivuze nka gutyo hari igikorwa kuko ni nk'urugero naguha buriya uyu mugabo uyoboye n'ubundi ibikorwa bya gisirikare muri Rwindi ubwo ndavuga Chiko Chitambwe yaje ari ibyifuzo bya bamwe mu bazarendo kandi rero n'abagaba n'ubundi ba societe civile hagiye harimo n'abazarendo aribo rero batangira kuvuga bati ibikorwa byose bya gisirikare ni byimuke mu by'ukuri urumva nayo abaturage ariko ntanduru buri ivugira ubusa byanga bikunda biba byumvikanye yuko hari uburyo igisirikare gikuru kiba cyatereranye abangaba bari ku rugamba muri Kivu y'Amajyaruguru kugeza amagingwa y'abaturage wenda bari igikorwa bateganya gukora mu rwego rwo kugira ngo ibyo bikorwe cyangwa n'ibyifuzo batangiye gusaba mu mahoro dore ko kenshi tuzi ko abanyekongo hari icyo batishimiye kenshi usanga birara mu mihanda bagatwika amapine kuri ubu ngubu ho bimeze bite hari revolution bateganya gukora bo kuri ubu ngubu urebye nta kidasanzwe cyari cyabikorwaho gusa nyine urabizi iyo byagiye hanze nka gutya akaba ari icyifuzo cyarangije kujya hanze dore ko muri iyi minsi noneho ari uburakari bafitiye uburakari bukomeye cyane FARDC byanga bikunda n'ubundi imyigaragambyo ntabwo ari ibintu bizatinda kubera yuko n'ubundi hari kugenda hategurwa imyigaragambyo mu buryo butandukanye kandi imyinshi n'ubundi niyo kwikoma ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi ndetse na FARDC muri rusange bitewe n'uko iyi ntambara ikomeje kuyogoza Kivu y'Amajyaruguru rero byanga bikunda mu gihe navuga yuko ari gito ntabwo byatungurana kumva n'ubundi abaturage benshi bagiye mu mihanda kwamagana abangaba nyine bumva yuko aribo bateze ibibazo yego kugeza amagingo yatwamaze kwakira amakuru ko Blackwater yamaze kuba yagaragara igoma mu buryo butakiri ibanga abaturage bo bari kubyakira gute ese mwatangiye kubona ko ari igisubizo kisekedi yazanye kirambye mu kurangiza ibibazo bimaze iminsi bigaragara bo ikiriho nta gisubizo kidasanzwe cyari cyagaragara nta gisubizo urebye cyari cyagaragara kubera yuko abo ngabo bose n'ubundi si ubwa mbere tubonye abacancuro batandukanye ariko nta musaruro wigeze utangwa nta musaruro byigeze bigeraho n'ubundi umutwa wa Mventure ukomeje kugenzura ibice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru turere twinshi twarangije gufatwa nayo burundu mu buryo bugaragara rero iyo Blackwater nta ngufu zayo zari zagaragara usibye muvoma militaire ubona nyine isa n'ihinduka ariko ubundi twebwe tuzabona umusaruro w'ibi ngibi wenda ari uko hari ibice wenda umutwa wa Mventure uvuyemo cyangwa se hari igihe wenda baba bemeye ibiganiro umutekano ukongera kuboneka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yego magingo ajya biri gutangazwa ko ku kibuga mpuzamahanga cya Goma habatangiye kuzanwa ibindi bikoresho bigomba kuzakoreshwa na SADC muri operation zidasanzwe zirimo zitegurwa ese ibi byo amakuru abimenyeho n'ayahe biri gukorwa mu buhe buryo bo urebye ntago mu by'ukuri wamenya ngo biri gukorwa bite kuko ni ibintu biri gukorwa mu mabanga cyane ibikoresho bimwe na bimwe bikaba birimo bizanwa mu majoro bitewe n'uko hari ishoni z'ukuntu n'ubundi bihora biza noneho bikarangira bifashwe n'igisirikare cya Mventure ubwo rero ni ibintu ubona biri gukorwa mu mabanga akomeye cyane ariko imbaraga zo ni umunsi ku munsi zihora zongerwa kugira ngo bahangane n'umutwe wa Mventure ariko nta kidasanzwe bageraho yego magingo ya Mventure ikomeje kugaragaza imbaraga zidasanzwe abo kwa Kisekedi bo bakomeje kuzana abanyamahanga bacanshuro ni mugihe kandi imboni yacu bwana Karemba Aimable kare yatubwiye ko biri gutangazwa ko Kisekedi ashobora kwisanga mu manga ihanamye cyane bitewe n'uko umwe mu basirikare ba FARDC bamaze kumugaragariza ko urugamba bari kurwana rugoye ko barutsinda
ariko we akaba akomeje kubasunikira mu mirwano, bikaba rero ngo biri gutangazwa ko ashobora kurya kudeta bitewe n'uko atari kumvikana muri iyi minsi no guhuza n'igisirikare cya FARDC. Ibyo bimeze bite, amakuru bifiteho nayahe? Urebye byanga bikunda bisa naho ibi bintu birimo biravugwa cyane kandi binashoboka, kubera yuko hari amakuru amwe n'amwe natangiye no kumenya y'ukuntu ngo barimo baragenda bashyiramo imbaraga mu guhiga nyine ubwo ni inzego z'ubutasi ngo ziri kugerageza guhiga abapolisi ndetse n'abasirikare ngo bashobora kuba bakorana n'umutwe wa M23, kuko ikiriho rwose kudeta irikangwa cyane rwose isaha n'isaha. Tshisekedi afite ubwoba yuko ashobora kuvaho mu buryo butunguranye. Yego, ubwo buryo bwo kuba wenda yaba yatangiye kuba bibikekwa ko yagirirwa nabi biri kujyana n'andi makuru nabwo twakiriye mu mwanya washize avuga ko hari bamwe mu basirikare FARDC bakomeje gufatwa bitewe n'uko bari gusanga bari kugirana ibiganiro na bamwe mu bakomanda ba M23 bibaganisha muri uyu mutwe. Byo bimeze bite kugeza ubu ngo update zigezweho nize bwana Omari? Urumva erega buriya njyewe nabonye igisirikare gitandukanye n'ibindi bintu muri iyi minsi. Ikintu kiriho ni uko bamwe mu basirikare ba FARDC barangije kubona yuko igisirikare cyabo nta mbaraga, noneho abenshi bakaba baratangiye gutekereza ngo ese ubundi ko aba M23 ari abanyekongo nkatwe bakaba bafite imbaraga baziturusha tubibona, kubera iki tutaba joining? Rero nibyo bintu biri kubaho cyane, ugasanga rero hagiye harimo amadiring cyangwa se ubwumvikane bugiye bubaho bwaba mu bayobozi ndetse bo mu nzego zo hejuru mu gisirikare banafatwa bari gushaka uburyo kiba kwijoininga n'umutwe wa M23, kumva byanga bikunda n'ubundi ni igisirikare babona yuko byibura naho gifite kiramutse kihafashe kikahagumana cyaba ari igihugu kinini kandi ni ibintu bishoboka. Ubwo rero bumva inzego z'ubutasi zirimo zirakora cyane kurusha ndetse no ku rugamba, aho rero harimo hagenda hafatwa bamwe mu basirikare bakomeye bari muri ubwo bwumvikane butandukanye hamwe n'abasirikare ba M23. Yego, dukomereje n'ubundi mu mirwano wambwiye yabaye, wambwiye uti imirwano ikomeye yabereye mu bice bitandukanye birimo ahitwa Nyamirima ndetse na Nyamitwitwi. Ibi bikaba byaje kurangira M23 yigaruriye ibi bice biherereye muri grupo ya Binza. Urambwira uti mu bice bitandukanye by'ahitwa Nyabanira, amakuru yangezeho aravuga ko imirwano ikomeye nayo ho yahabereye mu buryo budasanzwe, aho ingabo z'umutwe wa FPP uyobowe na General de Brigade Kanani Jean Damascene uzwi ku mazina ya Dani baje gukizwa n'amaguru bahungira muri parike bitewe n'uko babonaga ko nta yindi nzira bari basigaranye uretse kuba bajya muri parike cyangwa se bakajya mu kiyaga cya Rwicanzige. Mu by'ukuri kuba kuri ubu M23 ikomeje kubesatira ibi bice byo ku mazi, ese kuri ubu baratangira kurwana no mu mazi izi ntare za Sarambwe, ko no mu gace kare bigaruriye ka Vicumbi nako ari agace navuga ko gakora ku kiyaga cya Edouard, biraza kugenda gute bwana Omari? Shukurana. Nicyo nakubwiraga, ubu mutwa wa M23 muri iyi minsi urimo urataka ibice byiganjemo cyane ibice birimo ibiyaga, kuko nka Vicumbi rwose hariya ni ahantu hakize cyane ku bucuruzi ndetse n'uburobyi bw'amafi. Ubwo rero n'ahangaha barwaniye naho ni imirwano ikomeye, ariko ikiriho cyo twarangije kumenya ni uko umutwa wa M23 ufite n'amato yo kujya n'ubundi muri ibi biyaga, kimwe n'uko kandi ufite ngo abasirikare b'abamarine rero n'ubundi rusa urugamba bagomba gutinya, ahubwo FARDC niyo ifite ubwoba bukomeye cyane, kubera yuko hari bumwe mu bwato bwari buri hariya muri biriya bice cyane cyane za Vicumbi, ibice byariya biri hafi na Raketuwari n'ubundi ubwato bwabo bari barabuhungishije, harimo n'ubwo bahungishijemo abaturage bamwe na bamwe bashakaga ngo kuva muri biriya bice, usibye ko bamwe banatangiye kugaruka muri ibi bice. Rero umutwe wa M23 n'ubundi ufite abamarine ntago batinya amazi rwose, aho hose barimo baraharwana, mbese urebye intambara yo bisa naho bayifite mu biganza.
Yego mu yandi makuru wambwiye uti aka gace ka Nyamirima ndetse na Nyamitwitwi aka ni agace kagaragaramo ibikorwa by'ubugizi bwa nabi kuko ni agace kamaze imyaka irenga icumi kagenzurwa n'imitwe ya Mayimayi Joteme iyobowe nabo mu bwoko bw'abandandi ndetse urambwira uti hari n'undi mutwe witwa FPP abajyarugamba umutwe w'abanyarwanda bigumuye kuri FDLR ukaba uyobowe n'uwitwa General Kanani Jean Damascene uzwi ku mazina ya Dani bivugwa ko ari umugabo ukunda kuba yagaragara mu bikorwa by'urwango by'umwihariko bushingiye ku moko urambwira uti aka gace ka Nyamirima kari karimo bato yitwa Marine iyobowe na Kapiteni Donatien wa FPP ndetse uyu kuri uyu munsi akaba yaje gukomerekera mu mirwano urakomeza urambwira uti uyu Kapiteni Donatien umwe mu bakomanda ba FPP akaba ari umugabo wagaragaye muri uyu mutwe kuva washingwa muri 2004 kaba rero warashinzwe n'umugabo witwa Gasangano Musuhuke uzwi ku mazina ya Soke akaba yaraje kwicwa na CNDP ya General Laurent Nkunda nyuma yaje gusimburwa na General Kanani Dani uvuka mu murenge wa Rusarabuye mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda urambwira uti uyu mutwe ukaba ugizwe na batayo yitwa Zaituni Marine Crepo mu gace kagenzu muri utu duce rero akaba ari uduce yagiye igenzura bakaba rero barafatwaga nk'amabanda akomeye yambura abaturage ku manywa y'ihangu kuri ubu ngubu utu duce twavanwe muri aya maboko yizinye shyamba umbwira ko zari zima zigiye zigera n'abaturage abaturage babyakire gute bwana Omar Shukurani abaturage hano barishimye cyane ngira ngo kare nibwo nari ndimo nkohereza abo muri zicumbi buryo bakiriye abarwanyi ba M23 ndetse M23 itanagenda ibahereza amakontakt yo kugenda babamenyesha amakuru atandukanye uburyo bagomba kwitwara uburyo bagomba kwicungira umutekano uburyo bagomba kubwira bene wabo abahunze bakagaruka kubera yuko ubu ngubu hagiye kuboneka umutekano ariko ku ruhande noneho rwa FPP aho ngaho Kanani ahantu yarari ho byari ibindi kubera ko uyu mugabo yari umugome cyane yakoreshaga ibikorwa byo gusoresha yakoreshaga ibikorwa byo guhiga cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi n'abandi bavuga ikinyarwanda bashobora kuba bashyigikiye abo mu bwoko bw'abatutsi cyangwa se batifuza amacakubiri mbese bararuhutse cyane kuko Kanani we yari mubi cyane Gano Mayi Shukurani M23 ni mvuga ko iri kwigarura ibice bikungaye cyangwa se bifite icyo byayimarira ntabwo ndaba mbeshye ndashingira ku kuba M23 amaze kwigarurira agace ka Vicumbi gakungaye cyane ku bworozi bw'amafi ni mu gihe kandi Sami Kivu na agace gakungaye cyane ku mabuye y'agaciro ndetse kuri ubu biratangazwa ko nahitwa Ngungu M23 iri kuhasatira mu masaha make dushobora kumva inkuru yuko yamaze kuyigarura ubundi kuba M23 abigiye kuba ya noneho yashinga ibirindiro mu bice bikungaye ku bukungu ibi byaza guhindura iki kuri imirwano irimo iraba bo ikiriho urumva byanga bikunda ngindi mitwe yoyo yakundaga kuba irimo ibi bice akenshi na kenshi wasangaga abo bafite n'ukuntu bikubira ndetse bakora n'ubujura butandukanye cyane cyane rero umutwe wa M23 nubwo wenda ntazi neza yuko ari byo bagambiriye ariko byanga bikunda kwigarura ibi bice bitandukanye bikungahaye ku bucuruzi ndetse n'uburobyi bw'amafi ku bucukuzi n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro ndatekereza byanga bikunda ni ibintu bigomba kubafasha mu rugamba kubera yuko buriya ibuye ni ikintu gikomeye cyane kandi uko byasa kose aribo bahakontorora urumva byanga bikunda bagomba kuhabyaza umusaruro Omari hari ikintu wenda nshobora kukubaza nk'umuntu ukurikirana ibiba ese ubundi iyo bahageze bahacukuraga barahunga cyangwa noneho baba bagiye gukora bakontrolwa na M23 bigenda gute ubundi nk'ibyo bice birimo umutungo kamera abakozi bari basanzwe bakorera barahunga cyangwa baraguma ubwo bagakontrolwa na M23 bo hari amakuru amwe y'ibice bitoya kubera yuko hari ibice bimwe wenda byari bitari byafatwa cyane kuko urabizi ko hageragejwe ngo gukomeza kuvuga yuko nk'ibice bya rubaya byafashwe n'umutwa wa M23 ariko bari batarabigeramo neza
ariko muri ibi bice bitandukanye cyane cyane byo mu burasirazuba n'ubundi hari ibice bitoya bagiye bafata wenda birimo amabuye y'agaciro n'ubucukuzi bwayo wenda bidakomeye cyane. Yego bwana Mari shukurani, reka tugushimire cyane ku bakuru tugejejeho, ubwo komeza utubere imbono ugende utwapuditinga no kuzindi nyingo zitandukanye zibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Murakoze murakoze.